umvira ngire ukuntu Bruce akunda umufungo kandi nawe rwa byivugira ubona ari umuntu ari kuri umufungo ngo warajya kwidekora n'imyenda myiza ntuzi ko twarinze ku Rwanda kugira ngo ayambare yavuga ngo ndaririmba wana si yaguhita mu producer ko ntabyo ashoboye element na Bruce bashobora kureba ati umuntu afite impano kandi twamuzanye buriya Kenny Soul ni Bruce wamuzanye element ni Bruce wamuzanye Ruskana ni element wamuzanye compressor ni element wamuzanye Kenny Soul ni Bruce wamuzanye oh ni wamugaruye yes Kenny kumurekita byara niwe mu kintu mfite byagoye kurekita kuko yarambwiye ati rukira ngo ngenze mu ikipe nubwo ari abaherwe rwose bagenzi banjye atariko imipira yose iteretse ni iyanjye kufra kurnere penalty no kurengura nabona rese ko muri minifutu nta kurengura kubaho ngo kimwe ibyo nta kibazo cyo katubiri iki atariko ibintu bitatu atari byo biteye si nyina ere utwaraye umuhaye rwose Kenny sagira igituga ahantu hose ya harimo ubugome biranisho ndumbaza na Bruce Melody kuri live akamuvugisha amagambo adasa ndumba nagashaka kudusenyera kapa ukabwire ukabwize biriya ni I think just showbiz and stuff like that ni byiza iyo hajemo akantu kari controversial biryohera abantu so bitugire ko tubyifuza ukwa karindwi bitinze kwa munani ku buryo mugiye kurunshinga phase ya mbere akazana phase ya kabiri The Choice Live ikaze nanone kuri The Choice Live nge nitwa Phil Peter none ahangaha right about now muri kubibona ko twageze muri Kigali Universe ebana mugiye kubona iby'amaso yanyu atarabona nagize amahirwe yo kuzengurukamo bantembereje urabona ndi kumwe n'umutoza mukuru ubahagarariye abatoza bose nagize umutoza mukuru Masamba oya umutoza mukuru coach Gael akora sikora Masamba ari umutoza Masamba nawe ni umutoza n'abandi batoza benshi ariko nge ubahagarariye ni wowe biterwa n'icyo umuntu akoca coach ubu ngubu reka nkubwire ufite Bruce Melody aho si mu muziki sinakwicara nkiga uri kumva tujye muri business nabonye Kigali Universe n'abantu bagiye kuyibonera iyi business ni ahantu ndayibona muri iki gihugu nta naho mfite icyizere cyo kuzongera kuyibona nkurikije ibintu nabonye ubwo si ntituvuye muri business ntitwavuye muri entertainment idushaka tujye muri tourism ibihugu wagenze wanezo nagiye nkocinga ibihugu wagiye none se ubwo ni gute abantu bata noneho tujye no kuri physical appearance reba umuntu atoza musanga bananutse abandi babyibushye cyane hari ukuntu uri fizika rifite ariko nyumvira vrema ubwo ni ukubera iki koko ntakugira uwa mbere oge ubwo ndi coach basi w'ibintu ndi coach in general niko twabyita mwicare mujyane natwe agiye kutuganiriza anadutembereza twe twaharebye ariko namwe turagenda tubereka buri kintu bagusobanura kamwe ku kandi anze kugenda mvugisha umukire yagenda avuga mvara relax The Choice Live tuganire duhe ikaze kwanza muri Kigali Universe karibu pia muri Kigali Universe Kigali Universe is a sports entertainment complex nuko yabonye byinshi bizakorerwa ahangaha ntabwo ari F&B iyo bita F&B mu cyongereza gusa ni food and beverage cyangwa se ibiryo gusa nibyo kunywa ahubwo ahangaha ibyo nibyo kunywa ni parti ntoya inini ni imikino ni siporo ni imyidagaduro so karibu vraiment turashaka ngo habe haba ibyo bintu byose ko ari bingahe maze tubashe buriya Peter umu ibyishimo ni ikintu gihenze cyane rero kuba twabasha kuba twavuga ati reka tugire ikintu dukora duparticipatinge mu byishimo by'abanyarwanda ndetse n'abazasura u Rwanda ni cyo kintu twashaka gukora kandi karibu kandi mwakoze cyane kuba mwadusuye mbere y'uko tureba ahantu muri rusange igitekerezo cyavuye duhe overview tembereza umuntu muri Kigali Universe umubwire ni ibiki by'ingenzi bigize iyi nyubako okay so ibice bigize inyubako icya mbere
ukinjira ikintu gita kitangaza abantu ni ikibuga cya football standard 5x5 iyo bita mini foot ariko yubatswe nka stade ifite n'abafana bicaye ifite n'ama suite hejuru abantu bashaka kwireba hejuru donc nkaba VIP cyangwa abanyacyubahiro bafite aho bazajya baca bakinjira bakabareba imikino irebera hasi mbega koko niko muri arena hanyuma aho ngaho hari bar na restaurant ariko isana ni nziza hakaba ndetse na bare yindi iri muri lounge ya VIP hamukaza rero ku ruhande rundi rwirwa usa nk'ujya inyuma niho ubona isana ni nziza ya basket akaba ari twicaye akaba nari basket iri kuri isana rya 3x3 ifite n'aho abafana bicara ku mpande zombi izi ntebe zishobora kwicaza byibuze abantu 300 ariko n'abandi bashobora kurya banywa bareba hari bareba hanyuma hakazaba hari bowling umukino abantu benshi bakunda gukina bya bintu batera hakaba hari ibyo ugusha hirya exactly nabonye ari umukino uryoha byata cyane cyane nabonye ari umukino uryoha bakandikaho watsinze ugize gute ni ibintu byiza cyane kabisa exactly kuri bowling bowling iraryoshye ubwo ni part of the games yeah. And then ukinjira nabitsa hitwa muri arcade yego arcade rero iranakomeye kuba wayibona muri East Africa kuko twashyizemo arcade iri na sportif harimo imikino myinshi ya siporo harimo simulation ya golf cyangwa se indoor golf harimo indoor tennis harimo ibyo gusiganwa by'amagare by'imodoka hakabamo ibyo amamoto hakabamo ibyo kurasana donc byinshi and of course na playstation donc ibyo byose birimo hanyuma iyo ngiyo mvuze ni phase ya mbere ariko akantu ka playstation ukajya ugacaho gutyo wihuta ujya ukavuga ugatsindagira akantu ka playstation ngenda ikina hanyuma sasa hakaba akoca akantu ka playstation ujya gutinda wikina wenyine muri 155 turayikina cyane ariko by the way nk'ubwo mba mvuze ibyo bintu uze kwibuka nasubwo urumva nazizana ntazikina uze kwibuka ahantu twahita tugeze nabizi urumuhanga uraza kubyibuka abantu iyo bavuze Kigali Universe urumva ko nawe mpise nzanamo 155 sibyo nta kintu bitwaye guhuza ibyo bintu cyangwa ni ikibazo ntacyo bitwaye kubera ko bamwe mu bagize hano FVM ni nabo bagize Kigali Universe ubona ko ntimwabugiye mubona se ahantu hose dore nawe inyuma yacu harimo logo ya hano FVM hakamo Kigali Universe hakamo UGB hakamo Kigali Pulse yose ni amakampani yacu yose ni ayanyu akora ibintu bitandukanye UGB ese UGB ni murangizanye amasezerano muzayikuramo hano cyangwa mwaraguze bihoraho bakubwiye ko dufite amasezerano na UGB se ndabaza ndi kwibariza twarabisobanuye muri press conference twavuze yuko umuntu dufitanye nawo bayita forever ni forever it's forever because nabo ni pati y'umuryango wacu and then nanije muri arcade ubwira ahangaha ibyo byose nimaze kuvuga rero reka nguce mu ijambo naza kwibutsa ubwo 155 ya marya ni umugabane umwe wa Afurika ugizwe n'ibihugu 55 oya one bivuze one melody unity one melody unity what is one melody n'ibindi byose ni ikintu ni ijambo rimwe and then bigaca mu bihugu 55 because Africa of course tushizeho nantuza 54 countries n'ikindi gihugu kimwe cya diaspora exactly 54 ndetse n'abanyafurika bose aho bari hirya no hino tukaba 55 hanyuma then AM ni African music ariko bikaba n'isaha mu bantu bari mu isi entertainment n'isaha bahiye ahantu hose ariko rero abantu byavuga ngo turabahanuza hari uwaririmbye saa moya ako kantu mu bantu bose mukorana bagiye babivuga ntawe wigeze akibuka isaha bose barayihakanaga bakayigendera ni uko ngo saa saba na 55 abantu bo muri entertainment mw'abantu ntarabaye ariko rero hari umuntu wavuze ngo ariko ngo ubanza abantu ubanza ari n'abahanuzi ngo waririmbye saa moya ngo icyumweru gikurikira bahita batangira gufunga saa moya noneho turi kubona five emu icyaduka ngo bahise bashyira saa munani urumva wani five emu baba ariho barakwaka ibirahuri no
kuko sabrani zuzu wabagiye asasa rero urumva ko arimo no guhanura naka taraza muzakaza ni Kigali agaki ingwe ingwe muzayinjiza mu mujyi ariko se ubundi ubu ariko Kigali universe nyose ingwe n'abanyisuzuguye birenze ingwe birenze ingwe ko harimo ibintu byinshi Kigali Porsche se muzayamudufata amaraso Kigali ni Pulse coffee. Kigali Pulse actually Pulse bivuze nyine sound ikinyo gina sound ni iki no gutera. Pulse bivuze ko bavuga ko n'umutima itera it's a pulse. So buri azumve ntabwo uragira hano mu muziki cyane kumva n'umutima wahindutse exactly. Se nimo mvigeze no malaitse menshi ni iki birakuzengereje kubera ko Pulse irihuta n'amaraso akagira. Kigali Pulse ni company muzabona vuba ifite ibyuma sound system stage screens byose bigezweho mu gihe cya vuba ikaba inafite na track muzabona mu misiri imbere ifunguka ni 30 minutes igahinduka stage ya 15x8 ku buryo ushobora kujyana full live ukajya kubita ahantu ibyumba bafunguye nuza gusa ibyuma byose bikamanukamo so that's the thing and of course nkuko mubizi dufite abanzi dukorana nabo ni dufite vision cyane cyane yo gukora dutugira dufite ahubwo vision cyane cyane ngo reka dukorane n'abahanzi turebe ese nta budget dufite y'ibyuma ni gute twakorana nawe tukazera ukuntu twapaneringa mu gitaramo cyawe atari kuvuga ngo banze uzanyiza miliyoni imbere yuko tugusetingira so we want to really be flexible bitewe no nabo tuganiriye and do that muyo kugira ngo abantu babashe gukora ibitaramo and banaricinga ahantu batajyaga baricinga nanjye kugira ubwoba ngo urumuri ni ruza kunciraho ko bankubise igitara uzi ko ari stade koko erega gahunda hano ni ukuhakinira kugeza mu gitondo nizi ko muzaba mukina nijoro ku manywa gusa oya kamerama amatara urayajugunya turi kodingira ni stade tubyaba ibintu birisiye ya so urumva ubwo ku bintu mwakoraga hiyongeyeho indi business ya production y'ibitaramo live recordings n'ibindi kandi noneho hakazamo cya kintu wagiye uharanira cyane cyo gufasha entertainment kuvuga se umu artist udafite amafaranga mu event organizer udafite amafaranga gute twakorana akabona iyo production exactly akeneye ni gute abona production nziza ama tukareba how we can work together Let's see ukuntu bigenda ariko njyewe hari abantu benshi mbona muri industry entertainment bafite ubuhanga pe mu byo bakora aho ugasanga umuntu afite abafan ariko ntarategura igitaramo kuzi ndabizi gutegura igitaramo ntabwo byoroshye at least ugomba kuba ufite hagati ya miliyoni kuri 15 zo kuvuga ngo investise nta kintu kimwe urabona vraiment so it's tough kandi buriya no kugira ngo ubone n'abaterankunga ni iki buriya baza ari uko amaze gusetinga ibintu byose ushyizeho amafishi hanze ugasanga umuntu uratinya gushyira amafishi hanze atarabona izo kashi ugasanga arimo gukererwa mu mpande zose twari tugeze kuri arikade ego niyo twari turimo turavuga tugenda dusobanura ibintu birimo hano nabonye ukuntu biba bintu byubatse byose bifite standard iri ku rwego rwo hejuru ugiye ukareba yaba ari stade y'umupira w'amaguru aha turi muri basket imikino ukareba amasports murimo gushyiraho ahantu bazajya baba ba VIP bari bareba umupira ukareba coffee shop zirimo ukareba sports shop zirimo ako amashop na nayo bagiye wambaga dufite coffee shop dufite sports shop na n'indi ya sports pharmacy zabiri mu protein ibintu byose ama protein abantu ba building ama pre workout nuza ya ukareba ibyo bintu byose standard biriho ugiye kureba imikino za tennis mwashyizemo za indo n'ibindi gym ukuntu izabimeze iki n'iki ni ibintu biri ku rwego rwo hejuru ndashaka kubaza kubera iki mushaka gukora ibintu biri kuri standard yo hejuru ese abantu ba rubanda rwo hasi ntabwo bazibura muri iki gikorwa ariko rero Peter standard y'u Rwanda reka ndagusubiza mu buryo bubiri reka duhere kuri standard y'igihugu cyacu ariko siko umuntu nigeze kugenda gutembera muri London bikubitana n'uko hari match ya Arsenal
ndamu Flying Emirates nubwo menye ngeze muri stade iri ku rugo rwego ariko ziko nta minota itanu icaho utabona no sanitize visit Rwanda handi visit Rwanda hari abantu bakinira ukagenda ukajya muri bar hano bar irakinirwa ukabona rwose yabukira uva muri Nigeria waba uri ekipe muri Senegal wambaye visit Rwanda hano jambo ndabarundi byabakoze exactly tushaka kuvuga n'iki u Rwanda na vy'u Rwanda biri kuri stade yo hejuru kandi ni gute urimo nze ni gute tutagira stade yo hejuru kandi deja vision y'u Rwanda ubwayo iri hejuru iyo ubona the best teams zifite amafaranga zikomeye so the best players bose bambaye iki visit Rwanda se tuwe ni gute twakora ibintu bikajya kuri stade yo hasi ejo ba Mbappe ba LeBron James nibaza si hano bazasura nese nibasura angaha ko dufite bagakinira hariya akinira hano akabona ni stade yo hasi bizagenda bite azavuga ati ba bantu kumbi ni ukubambara ariko iwabo nta kubimeze kandi rero mpamvu nahise Kigali Universe ntukuraze ukabona universe yose y'ikigali uyisanga hano izana hano none si yo standard iri ku rwego rwo hejuru ndabyumva ko nta muntu ariko wumvise impamvu standard igomba kujya ahubwo icyo ngiye nashaka kubaza ko nazengurutse ahantu henshi nsanga brand in the visit Rwanda ni ukuvuga ngo nyuma ya kampani zanyu ikindi kintu cyinshi kirimo hano ni visit Rwanda kandi visit Rwanda itagetinga abo bantu bavuye hanze kandi nta mukerarugendo w'umukene ubaho sibyo of course kandi udakennye uhita uba umu VIP ari n'aba VIP tuzi ba coach Gaelle urumva ko ari ibintu bibiri ngeranye aba VIP tuzi nka coach Gaelle na visit Rwanda icyenspiringe standard kuruta ikindi kasuza rutayizamu Jimmy urakwemera cyane tuzaza kukureba kuwa gatandatu kabisa abasitari hano ndabona bazenguruka ibintu ntabwo byoroshye umusaza avuye muri antrenema abalegende bo baritoza ubu n'abacuruzi nabo n'aba investors bazituza ejo ariko Jimmy Gatete niwe muntu wa mbere mu Rwanda wakorewe amakaya wenyine za mugabo n'asanze iyo yera kugaruka ndamusaba asubuze abantu bakurikira Grace Life ni imana ifasha garuke nakozaga nti ari aba VIP ba coach Gaelle uri kumva ari na visit Rwanda icyenspiringe iyo standard cyane kurusha ibindi ni iki ni standard y'ibyigigo cyacu kiro kirakora kubara yuko of course umu businessman wese mwiza aho ari akora ibintu bye na vision y'igihugu arimo kuko niyo ubikoze ni nabwo mubasha kujyana kandi byose bikoroha so urumva I think the vision nese we ntabwo wemera ko uburyo witwaramo uburyo ukora ibiganiro byawe uburyo ukora ibintu byawe byose ubikora ntusanga waba inspired somehow na vision y'u Rwanda rugeze big time nonese urumva biratangira ugasanga byakwenspi isi ni univasi hejuru y'univasi ni ijuru kugira ngo hari ntituza gushyiramo na rurema wa byose niko bimaze kuba byiza oya we tuzaguma munsi kugira ngo ukomeze adufashe neza gusa wa mugani kubera yuko iri Rwanda igataha i Rwanda ubwo iragitaha muri Kigali univasi egisagiti mu murwa mukuru ariko nkamurira hano ukuntu wabibye nka interiviyu buriya ariko urumuri ese nk'imyuro atari standadi yo hejuru standadi yo ku rwego wahura n'umutoza ukarerwa guhura na rutayizo kuruta abandi bose ibintu ntabwo biba byoroshye uyu se ubishyiramo na kenshi kandi buriya Jimmy sha interiviyu ziramugora cyane ariko uri bumushyizemo niyo musaba ntabwo ari kubyemera ntabwo mbaza byinshi nanjye iyo turiya gusabira biba bihagije coach muri gukora ibintu bihambaye twe tugeze kuri standard y'ibintu birimo gukorerwa hano n'ibindi n'ibindi noneho umuntu amaze kubyumva byose yahita yibaza ati coach Gaelle igitekerezo yagikuye hehe akibaza ese vision y'aha hantu ni iyihe ibyo bintu biri bikajyana okay igitekerezo cyava mu bintu byinshi nka bibiri bitandukanye cyambere of course harimo gutembera ubona iyo umuntu atembera hari nk'ubu ngubu akantu ka arikadi karandyaga kubera ko arikadi buriya niyo tugira nk'iyo abantu bakuru muri East Africa yose kabisa
ibihugu cy'ugu nabonye cyari kirimo hafi ni Zambia kandi ni muri Amerika twebwe usanga nk'iyo ufite famiye ufite abantu bagusuye mujye gurubereza muri arcade ko nahantu umwana yisanga ugasanga mama w'abana yayisanze umujenerali yisanze mugakira bowling mukanezerwa ko tudafite icyo kintu rero ntabwo byanezezaga hanyuma gushira ibibuga by'imipira hejuru kuri rooftop amapisine hejuru kuri rooftop ibyo murabizi ko ari ibintu biriho mu mijyi ikomeye za Dubai US na hehe so twagize rero amahirwe tubona ahantu hanini nibyo umuntu yanakwibaza guhitamo kuri chic rooftop ya chic byaje exactly actually chic niyo structure yubatse mu buryo bukomeye ku buryo washiriye ibintu byose noneho tugira amahirwe kuko tutundi umuntu agendaga abona hanze usanga ari nka pisine na bar cyo ugasanga ni ikibuga cya football naka bistro ahangaha rero ahantu hambere tundi kunari hanini tuvuga isoko washira bar resto amashopu basket football arcade ugasanga byose wari yashize so umuntu ategereza kugira ngo akore iyo universe duhuriza hamwe ibintu byose hamwe kandi dukuretinga ikintu kiri narakuretse ukuntu hose azaba huzuye amatuzaba dufite amateleviziyo 30 amateleviziyo 30 azengurutse ahantu hose ko turashaka ngo habe bagire concept ya sports bar umuntu wese uje kureba umukino runaka akunda aba afite televiziyo zerekana uwo mukino 24/7 uwashaka nta kuvuga ngo ngiye kumva azi ariyo amateleviziyo yerekana box gusa yerekana tennis gusa yerekana formula 1 gusa yerekana football gusa apari yabindi winjira ahangaho ugasanga ngo abantu bose na Arsenal na Manchester ngo uyu munsi niyo turagira mbese abantu tutareba soka tubizagenda gute ukuntu bajyaga baturebesha n'imikino tudakunda noneho wambwiye ukuntu ngo azaba harimo ngo na za kaci ngo abantu bakina hano uri kumva hano twicaye tuzaba tuhakora events zitandukanye za siporo every month tujya tuganiza ama boxing match karate na UFC kuko hano hari ama clubs y'abana bafite izo mpano ko nta platform bafite so tugiye kuzajya dukora izo platforms mubone izo match ndetse tunazi streaming ku buryo nabo bana bamenyekana wenda ntagutindije ko ndabizi uba ufite ibintu byinshi ari na kimwe mu bibazo ndaza kukubaza ni gute umuntu abasha kumanaginga ibintu nk'ibi byiyongeye mu bindi akora and he still manages to be humble nkaguhamagara ukanyitaba nkakwandikira ukansubize umvuga uri bimereka ngo usubize mu buryo bworoshye cyane ni gute umuntu abasha kumanaginga ibi byose gira abantu bake wizeye ubampoweringe ubaha imbaraga zo kuba bakora ibyo bagomba gukora ubafashe kugufasha ko ntabwo byose wabijyamo icyarimwe ubungubu nicaye ahangaha as we speak unona Kenny yahedinze team y'abantu bane ijyanye na Bruce Melody muri Nigeria baba barashutinga right now as we speak bagiye muri Nigeria bagiye Nigeria mu gitondo baragenda bagiye mu gitondo ubu bariyo bagubanza bagiye gutangira shuti bagiye gushutingira muri Nigeria bafite muri Nigeria kubera ko hari mu producer video director ukomeye Bruce yagiranye imikoranire nawe baraganira bashaka ko bakorana actually umwe mu ba video director ba Burna Boy so the project rero Bruce agiye gukoraho yumvaga ashaka kwiha ubwo buremere hanyuma aravuga ko bajya kuyakorera kugira ngo umuntu atesting anarebe ese what's new meze gute so because ujye nakubwiraga iyo ushaka kujyayo nkanakora n'ibi hari byari gupfa hari nk'abandi ubu nonaha bo bararaninga indi company hari n'abandi right now bari muri Amerika hundi why shaka abantu bakeya wizera ubaha imbaraga zo gukora ibintu bona iyo mpamvu wavuze ngo ni gute managing ibyo byose nkabasha kuba humble I don't think abantu bose bamuhamagara nabita kandi I don't think abantu bose banyandikira nagira njyewe ndi umuntu ugira abantu banjye bake ariko iyo uri muri abantu banjye of course twaganira twabana why mu Rwanda bitandukanye no hanze abanyarwanda iyo uyoroheje cyane abantu bose ukabaha umwanya abantu bose ukabitaba barakumenyereje ugasanga noneho bashatse kubikoramo ibintu bibi byo kuba bakuramo ukuntu baguhemukira cyangwa bakubabaza but strategy ukoresha vuga utokeye abantu banjye nabahe ni gute dukorana hanyuma
ubaye umuntu wawe se wamwikomezaho gute, you know? So I would say trust people, ugire isoko y'abantu bawizera, ube mpare ugira ibyo bakora, hanyuma ibintu kuko nta mutwe umwe wishoboza. Hama kandi umve feedback, umve feedback, apana feedback zaba haters, ariko feedback z'abantu muri kumwe. Nk'ubu ngubu dutashye kangurutse, sa rero hano hari akantu ugomba gukosora. Mo nk'abantu uyu munsi baje mbwira ati sa hano hari utuntu ugomba gukosora, kari nkumva nibyo cyane. Iyo zina rarikosoye ariko ako nakabuze kundi vipita ngewe naranze sinyambura comment kandi ngomba kuza iri negative uzise kuko impamvu ntabwo ari uwundi mutima umva hari ikintu gisigaye utatese uzi kitatese sinzeho uze gutesinga ku buryo byacu igikoni reka muhite mutesitinga mama he dina hama mwumve uko bimeze kuko turarara hano yatanyivuze muri aho turo ndakora yatanyivuze ubundi comment ngiye n'impamvu zi negative nzishyiraho ibintu byiza biri normal exactly ukabaho kaya biri normal exactly ugomba kubishimira uwiteka ariko we meant to do good right right niyo mpamvu mbashaka kuguha ikintu kiri bukongerere byiza uri butekereza kurusha ibyo wakoze niyo mpamvu nawe nkunda abantu bampa negative critiques kuko zimfasha gukura cyane nkareba aho nshobora kuba ntatekereje nakoraho ngo abanzi bacu batubwire iby'inshuti zacu zitatubwira niyo mpamvu gutera imbere cyane dukeneye inshuti ariko dukeneye n'abanzi kurenzaho okay abanzi umva ahantu tubakeneyeho abanzi ntabwo tubakeneyeho ku bintu batubwira ko ntabwo umwanzi azakubwira ikintu cyiza it's very important abanzi bacu tubakeneye kugira ngo badushyireho pressure nk'ubu umuntu numvise avuga ngo gale ntabwo azi ibintu arimo ibyo bintu biramfasha kuvuga ngo you know what sindi businzire uyu muntu umunsi umwe nzamwicaza yige uzanyicare zedumba dumba narabonye yipositingira videwo yawe wimereye neza wibereye zanziba ngo uko kigali ngo ibintu birekera riyakuru birekere keta sireyi oya rero nari muri Monaco mu Faransa wari muri mo nari nagiye mu irushanwa rya tennis byiza I hope kuko muzabona ibyavuyemo but it was really good ariko nyine ariko nka biriya ni showbiz kuryoherwa n'umufungo wawe ariko yari showbiz I don't think biriya harimo ubugome biriya ni showbiz dumbaza na Bruce Melody kuri live akamuvugisha amagambo adasa dumba ntabwo ashaka kudusenyera kandi ubwabwire ubwabwize biriya ni I think just showbiz and stuff like that ni byiza iyo hajemo akantu kari controversial biryohera abantu ku buryo uzamureka agakomeza agakoresha Bruce ziriya live ese Bruce ngewe yawe ndamutegeka ariko uko uzi Bruce yamubaza ariwe ushyiramo amafaranga ndakubaje ikibazo kimwe uko uzi Bruce wamutegeka nanjye mbuze icyo ariko amafaranga ni byose wabwiye ahubwo rero ikintu cyerekana ko ni umukoci wa mbere mwiza nakunda unarenze ni ukubasha gukocinga Bruce tugashobokana ubundi abantu bavuga amashuri yahagaze kuko mbese wigira irya melodi Bruce wambwira ngo kuri ibi ntibishoboka ntagihe urajya kumwandikira nk'akamesaje ukagasiba ngo iki hari igihe ntoreza voice mode ngo nkayisiba ntarengiye atamira ngo nayumvise adashobora guhamagara akasuku na dumba bakaganira nayo kuri hayi ariko Bruce ikintu twahurijeho cyane gikomeye kinagoye kabisa ko hari umuntu dutandukanya he has a business mindset kandi njye nkunda umuntu mu byo akora byose ufite business mindset kuri nk'abantu umugani ugasanga afite talent ariko business mu mutwe ugasanga ni zeru ikintu nkundira Bruce ikintu cya mbere ngenzi nanabwira abantu bajya babona cyangwa bagashyira Bruce muri beef ubutumwa nanavuze ubu mu kiganiro nanavuga kenshi mpamiriza Bruce ari positive first of all one thing I know Bruce adashobora kwicara ngo afate umwanya ni hate umva
ndindira gatoya mu mwanya gato nta kibazo noreze voice note nta kintu bitwaye umuntu ufite gahunda se nta kibazo rwose ako turagakuramo yes bakoce bafite gahunda nyinshi dushasikana karekera moto ariko ntijwi ariko ujubwira abantu bakabona ko ujubwira abantu ko ari wowe wagize gute wanindish na ni nje wanindije kibazo ni cyane eh wanindije no ikute gahunda yange yindi kandi ntago nabwo gushimira urabizi ko atari audience yawe navugiramo gutya vraiment ndayo oya nta kibazo nange kuvuga yuko nanakwica manda ariko sinabona icyo ngo nabona rwose urumva nange ivuga kuri Bruce ni umuntu nzi ufite positive attitude icyo ni ikintu muzo kuva twamenyana kuva I guess muri 2011 cyangwa 2012 ni umuntu uri oriented mu buryo buri positive kandi ibintu Bruce nagiye mvugana nawe byose yarabishyigikiye kugeza n'uyu munsi wenda nahari nabona n'iki kiganiro azabyumve ko mushimira no Bruce is a very good guy ari yembona ama negative comments mbabwiza ukuri yewe unashatse no kubanguranya atakucishije muri social media biragoye ngira ngo ari n'abantu nyine ukuntu showbiz yahani kora abantu baramza ka bullying kuvuga neza rimwe kabiri yabona nta kisa kugizeho agatanga gutuka ngira ngo uzamuhamagara ngo uruti please tabarana iki ba iyo system kurije nikora kuko cyambere ntabwo social media ni iki bifatira umwanya pe like I don't think kandi no no jewe mbambona bire bintu biri needed the reason why ikintu nk'iki tujya kukilaunchinga kikaba kizwi n'igihugu cyose niba abantu nyine baba barakuvuze nabi kuko muri business there is no such a thing as bad publicity publicity yose ni nziza kuko urumva menya Phil Peter nabi kuko namwumvise kandi amakuru mabi agenda vuba ariko nazahura na Phil Peter cyane abona ibikorwa byawe asanga naribeshye ariko wa muntu wo kumbwira nabi yaratumye nkumenya none ubu azafata n'umwanya wo kwiga niba koko uwo muntu ariko ameze uko bimeze ugasanga waribeshye none ugasanga ubonye umufana through negative publicity urabyigishe n'abantu bakajya bumva cyane ibyo abandi bavuga kuri bagenzi babo bajye bafata umwanya wo kwicekingira oya niba ashaka babyumve ariko ibyo bintu bavuga niba atari byo n'ubundi bazagira basanga atari byo so I'm saying so njya mbona nyine bavuga ngo Bruce ngo yinjira hejuru ngo yatukana mubwize ukuri niba hari umuntu wa mbere talented uri humble nka Bruce sinzi niba ariho nabibera umuhamya very down to earth ariko Bruce azi gukora icyo bita showbiz cyane arabifatiye ubwoba mani njyana ngo azanye akantu ngo Bruce ko yijya nk'umuntu mukuru wari utuzi amvomeraga ndavuga iyi niga ijambo iri kuyeko arabizi so go creating a buzz najyanye muri Rwanda de oya njye nifite akazi bwana njye nasimukiye nifite akazi muri Dubai hari ibintu twagiye make sure nibaza ko turagura byaha ntabwo nari ndiyo nayigeze ngo Tiger B yamukandaguye uhari ariko yahengereza birusha no gusanga ari gutebyagura ngo biryoshye amakuru yahengereye umukandaga akuri uhari ari kumukandagura tuyetu ari kumukandaga kufuta na urane niye gersi so ya matro ya matro kombo nubyibushye aba mimi neye urumva rero koresha pressure yabanzi babagushiraho ituma ukora cyane ari ukoreshe inama z'abagukunda kugira ngo improving kuko abantu bakwanga ngo nta nama nzima bazakugira ariko mwa kwavuye muri Amerika umusigayo igihe cya Rwanda de no Bruce avuye muri Amerika ejo bundi Bruce avuye muri Amerika nani cyumuri gishize kanjihorere kubikubaza ubwo ntabyo ubwo ntabyo uzi ibintu nayigiye kuko ndabizi ibyo byose bya Bruce ndabimenye oya nokuri none se mva nkubaza kubavuga ko ngo Bruce yibagishije nibyo koko yari ba oya oya no kubeshya ariko se
Bruce ari Moses rese nyuma yaho hari amafoto ariko yasohotse ari hano cyane ni video yajya muri gym none se wabonye umenye ari difference abonye gusa meze neza no ariko hari ari kuri diet na sport bidasanzwe kandi kuva kera wende byinda sinabigitegereje uza uzanabaze na hari adukorera gym coach we have to coach bamaranye nka 3 months so urumva agira ibihuha ko nsi ibintu koko Bruce kabisa mukuntu reka yanabuze umva rero ngire ukuntu Bruce akunda umufungo kandi nawe rigabivugira ubona ari umuntu ariko umufungo ngo warajya kwidekora wajya kwibaye uri simizi cyo ko bayikuza ngana kuri ni myenda myiza ntuzi ko twarinze ku Rwanda yo kugira ngo ayambare yavuga ngo ndaririmba wana ati byo byago cyaje mu bishyize n'abana n'abafashe none ngo hari makiyaje ngo haragira iki ati gende motion ngiye ngurisha imyenda nyine I don't think that's ni personality yiwe oye wapi yeah ariko nkubwo gubyutse mu gitondo akakubwira ati coach wankore ibintu byose nakutagize surikira amadorari make yinda nyikureho wayamubuse tugiye gukorera business wangurije ngashoramo niko wabareba pe si ukubeshya niko wareba that's how we do so many things bari niyo mpamvu turi partners mu bintu byinshi kuko ni umuntu uvuga ati aya mafaranga sinshaka kuyabika aha wanyigishije ukuntu twashyira muri ibi bikazabyara ibindi kuko arabizi ko kare yo kuririmba iri very limited kandi arabizi ko kombayininze kuririmba na business kariya urayikura ikagenda igihe kirekire tujye tunaheraho tunigisha abantu niyo mpamvu ako kantu mpangakomoje wenda kujya ngo n'igihe wakiveho umuziki n'ukuntu umuntu angana n'ahantu ugenza abahanzi benshi bari successful ku isi banabyibushye cyane mu gihe Bruce we mbona atari no kuri urwego yaba ari abaririmba hari abantu bajya bibeshya urumva ngo ni abarapa gusa yaba abaririmba bagira gute bashobora kuba ari banini cyane kuruta na Bruce Melody icyo kintu n'abantu bakakitiranya ngo bajya DJ Khaled bande bose se ari umuhanzi waririmbaga R&B witwaga ngira ngo Dreams right wo muri America munini ba Rick Ross bande n'abantu benshi cyane ntabwo twabitinda ba Fadjo ahubwo ndibaza ko ari muri Nigeria kwa gatandatu turaronchinga gari ni bazaga kwa gatanu azaza kwa gatanu kaje ubundi mwitoza araba ya ukoze kandi rutayizamu tayizamu komeye ikipe ya kandi ikipe yabizabanza niyo abahe ikipe y'abastar urumva twaritegereje donc ara hantu usanga aba investors abacuruzi nitwe twa control tuvuga rero ngo league nitwe twa panel schedule yayo twa twihaye ba Jimmy gatatu turebye imyitozo yabo tubona biragoye dutekereza abanyamakuru tubona harimo insoresore tuvuga reka dufate ba Bruce Melody ubu niho tuzakiraho match ya mbere dufite strategy ukuntu tuzabatsinda hanyuma tugahura na ba Jimmy gatatu muri finale nabonye line up muzayishyira hanze turashyira hanze nta kibazo nta kibazo oya oya bafite strategy barateguye kintu si n'umu betinze ukomeye niko numva niyo wa mukino yageze ku interview yabwira ati kensi kumurekita byara niwe mukino mfite byagoye kurekita kuko yarambwiye ati rero kugira ngo ngenze mu ikipe nubwo ari abaherwe rwose bagenzi banjye atariko imipira yose iteretse ni iyanjye kufra kurunere penaliti no kurengura nabona rese ko muri minifutu nta kurengura kubaho nguko ngo ibyo nta kibazo reka tubiri iki atariko ibintu bitatu atari byo biteye si nyina rero utwaraye umuhaye rwose kenitse agira igituga ahantu hose kenitse no muri Kigali University yo gutugu ngo arabizi cyane tuzareba nareke ninde uzaba kapiteni w'ikipe yanyu
ni Haji. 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 President wa Rwandan League ya football hamwe na Gorilla. Ah, ni Haji. Ah, ni fresh ubwo mutazanyemo audio yoraga kivari yitwa gute. Juvenal, bari kuzabirwanira bona. No, no, akabanga kiri mu kipe yacu sinshaho kavuga abantu bazakibonera ariko ni abantu bameze gutyo kandi bazabara mu kipe bafite umufungo bafite umufungo ari kinise n'amafaranga arazabakina ubwo dore ya match mwarahite bahita match fixing urumva tuzakina abastari none se reba abastari kuri lineup bavuze ko izajya hanze nabonyeho Kenison wewe umukozi wawe muri 155 baga umukozi waje nabonye mo Bruce Melody wamubwira ati ndirimo ndazifunga arufumu ni soka wibeshye wibeshye arufumu sinyi sawa harya izasohoka ryari album izasohoka ryari album kubera delay yabayeho ya Bruce ashaka gushutinga iyi video bigakubwira nuko umu director yari afite yari very busy indirimbo igiye gusohoka nigomba gutangirira itwa yes sweating nigomba gutangirira igomba nigikora album igomba gutangirira album so rero uko iyo yagiye isubira inyuma yasubije inyuma the whole baggage so iyo irasohoka urumva nko mu kwa gatandatu gutangira ko tumu gatanu ready so bitewe n'igihe bari buduhere video yuye tujya hanze hama niba bitewe n'uko indirimbo iri bugende ngira ngo murabizi ntabwo muri indirimbo iragenda cyane nk'uko ikubita album so ni ukureba ukuntu ikacinga momentum hama album igasohoka hari izaba yitwa ngo icyo album yitwa Colorful Generation yari yari yitwaga simple ariko yitwaga simple kera simple ariko Bruce yahinduye Colorful Generation so nayo nkivuga bakinnyi mvuye kuri Kenison ngiye kuri Bruce Melody ngo ukubise kuri Element karemete ntabwo uzamukira muri abantu bose Element niwe mubi nibongera uti mubi cyane urumva harya Element urumva ariho ngwize ukuri kuko Element abantu baravuga bati Element yavuye muri 155 ibintu araza kubakorera Tega afite umujinyi. Afite umwana afite ya koti na Bruce Melody. Jamu mwitega kuri ya mace. No kuri afite ibiro bike ya iterura. Azaba kuru. Yara kutuzamukira. Yagisha. No no bana beshaga ngo ko yakijijwe. Aho byibura umuntu ari kwizera akavuga ati afite gospel muri we ntabwo azavunana. Eh. How is that? Element nabyo yabasha disi gukora gusa zatwirukanka na ariko. Arakibereye muri Afro gakoye. Urumva impamvu giye mfite muri line up banza arimo arimo Krisizira arimo Krisizira. But urumva mbere yiko inama itangira nge urumva muroba mvise so turi kumwe. Ninge usobanukiwe entertainment industry nzashira ku kipe y'abakiri nzashira ku ruhande bara aba bastari bwenu varusas muzira ngo musiye bashogera kuri se hari ni bigomba guhura impano ni iki na investment ni muri aba bara mugiye gukira nawe mu buri investment ibintu by'amatakle wowe atakle investment wowe na ubiba wowe bwana n'umufungo umuntu ntabwo ucenga wemera ugire gute ucenge ke dore dore zifite o coach match uri fixinze dore zige fixinze gute ahubwe iyo business bari wagakwiye ko wikira muri Kigali Universe ahubwe giye mu coach ngomba coaching iki abana banye nkabwiza ukuri nese kusuka ino navuga mu kuri zugure se ku fixinze match kandi amategeko y'imikino abihana nese ku bihana dore ibyo bintu Keni se yari abyice ni yo na Juvenal wabaye iki gitekerezo ninde uzahurinyeza mu w'abahanzi ni umukozi wa hano Kigali Universe ntabwo amakipe azakina angahe yemeye kwizanira myezamu ntabwo tuzabetinga ngo nimwereke ikipe nishyiriraho ko numva aho bigana nta betinga izaba irimo muri izo game mwumva muri iyi twateguye hano buri kipe nta kipe mere kuzanira nyiza
muzabasanga hano nabakozi ba hano n'abasifuzi n'abakozi ba hano kugira ngo tworoshye imikinire bigende neza njewe nzaza hano ku wa gatandatu mu bintu bikomeye bizabinzanya ugwamyamo ko Kigali Universe igira justice oya none se mu bintu nagusobanura umva nta justice irimo nimo ndayumva ariko nzi ukuntu uri n'inyangamugayo ese abantu bazaba bakinira iki wa mugayo hari igikombe igikombe urumva kwa gatandatu tuza ni surprise kwa gatandatu tuzakora match za mbere zatsinzwe ku cyumweru zikiri umwanya wa gatatu zatsinze zikine finale urumva launch hano ni iminsi ibiri kabisa duhavinga fan yes exactly nabonye kwinjira zaba ari 20k na 50k ariko yo gukonsoma ku munsi wa mbere kubera iki nabonye ari VIP ahubwo muyongere abantu benshi baravuze ngo tuyongere ariko njye nagendeye ku muntu udafata inzoga 20k amara gute ver usanga ni sawa amafaranga zirenze 5 sinzari kadika tufaka tukore kuri ntuzi ingana gutyo impamvu twabikoze by the way wowe mbere kujya ku mpamvu abantu batanu se bakwemererwa kwinjira kuri veni bagasangira yo cyabo wese atangaye oya wese atangaye impamvu twabikoze ku munsi wa launch dufite n'abayobozi bazaza kugira ngo dufashe ku launchinga urumva habaye abantu benshi nanone bya ikibazo kandi urumva na protocole na security yawe dusabye ko tulimita ahubwo hari akari kantu nashatse kuvugaho ariko kari bujyane n'amatike ko ku digitalizing inyubako n'ibikorwa byayo amatike ari kugurirwa online yes nonese umuntu ashobora no kujyaho akareba ibintu byose mufite hano akaba yana booking cyangwa akagira access ahereye online yes nibyo dushaka kuzakora dufite software actually biza bifatanye na website kigaliuniverse.com ibyo bintu byose bikaba online turashaka no gukora ama wallet kujya mushyiraho amafaranga muri nuza yawe tukaguha ka wallet uzajya ushyiraho amafaranga ukaza ukayakonsoma nta na cash wazanye yeah everything we want to really be as digital as possible kuko niho turiho turajya niho turimo tuvuga rero ku bijyanye n'umwana mushya element ari ku mentoringa nimwe mwamutoranyije producer cyangwa niwe wamuzanye ni element wamuzanye ariko buriya hari n'abantu nyine bavuga ngo gaele ko mfite impano muri DM zanjye wagize cyangwa se umuntu akaza akambwira ati ariko gaele umwana mwamufashe nkubwize ukuri pe njye pita imyana ibiraro nkubwira nakubwiye ni gute mbasha kumanaginga ibintu ari byinshi kandi nkabikora ni uko ari njyewe ugaragara nk'isura yabyo ariko sinjye ubikora ntabwo si ukubeshya pita ntabwo najya guhitamo umuhanzi sijya guhitamo producer ko ntabyo ushoboye element na bruce bashobora kureba ati uyu muntu afite impano kandi twamuzanye buriya Kenny Soul ni Bruce wamuzanye element ni Bruce wamuzanye Ruskana ni element wamuzanye compressor ni element wamuzanye Kenny Soul ni Bruce wamuzanye ni wamugaruye yes pe shite aragize yuko ngarura petit frere mu rugo so I think iyo umuntu ari umutekinisiyen na Kenny Soul azabikwibwirira so iyo umuntu azi ibyo arimo mureka akora ibyo agomba gukora so urumva ni element bati umwana afite touch numva bamushimira cyane igihe cyo amaze kumubonaho gusa kandi nkunda mva dukorana n'umuntu uri very disciplined wibera muri studio tu kandi iyo ni karite nziza kandi ni ingenzi ariko buriya kuva rero element wamutoranyije buriya yari yamurebye waza akoranye nawe kumva se akaguha nk'ibintu bimwe kumva kuko elementi ari umugome elementi yarandoze wasanga elementi nawe nyine yaramuruze uzi ko jugumira ntajya nemera ko ari iyanjye ari iyo nayo yumva ati umugabo elementi ntasanzwe ariko na kompuresa nzamwumva ubwo ngubwo rero reka twitegure hari project si compressor amaze gukoraho zigiye kujya hanze ikindi kintu abantu baba bibaza ubwo haje undi producer ntibigiye gutera ubunebwe the ben na ko element element ujyaka umva uzi ko indirimbo zimaze gusohoka umva nk'ama amahitsi ubu ngubu baravuga umwaka utangira sa element yose cyane
aje dufite izihe ubu hari izita zinza hafi hari molomita molomita hari na ya pasichi zitogolo golo izo zita zinza exactly so I think ari nini nime cyangwa byiri maybe exactly so I think no Christopher ago mwitege indirimbo ya element agiye gusoha risko waso indirimbo iri andirimbo yihoreje risko agiye gusoha indirimbo asoha indirimbo mu mwaka gusa ko nayumvishe Begibin. It's a very clean song. Iraso karyari. Kale ndabura indirimbo kunzisoka no kuruzipanzwe ibifitwa na Kenny. Ariko ni vuba cyane. I think ni vuba. Ko hari ari element agiye gusohora zindi. Hari Kenny Soul. Hakaba Bruce. Hakaba na Ruskan. Bagiye gusohora indirimbo. Eh hanyuma no Bruce King Ron album. Hakiongero Bruce na album. Ni. Ah. Ni. Nabi numugiye kudukorera ko numva ari ibindi bindi turabicikira he. Oya desese ni bintu byiza. Kandi warambwiye ngo indirimbo akariso rigiye gusohoka ni Collabil International. Yego from. Very nice video. Ifite video iri kuri standard. Ibintu ntago byoroshye. Reka rero duse naho tugenda tugana ku musozo. Ikintu umuntu yakwibaza umuntu uzaza hano kuwa gatandatu muri launch ye expecting iki ese azabona ibintu byose bizaba bigize Kigali Universe cyangwa hari ibyo azabona ikindi gihe urumva tugiye ku launching ubuvuba first phase irimo ibintu byose mu mwabo twaberetse abantu baza kubona ariko second phase izabirimo byo twaberetse ku ruhande rw'ikiraro irimo na ya gym olympic izaje ku rundi ruhande nibaza ko baza kubereka aho bizabiri ibyo bikaba bizabituteganya bidukundiye kuba ikintu kiratugora ni shipping shipping ntabwo vraiment kubera habaye ikibazo cyane ibi bintu sigaye biva mu bushinwa bivaye bisigaye bifata umwanya munini cyane no bikaza bikamara nk'ibyumweru za Mombasa bikaza bikamara nk'ibindi byumweru hano mu majerwa so bitugira ko tubyifuza ukwa karindwi bitinze kwa munani kuburyo umugiye kurunchinga phase ya mbere akaza na phase akazabona phase ya kabiri waje ukomoza kuri the idea kuvuga ngo ni sport bar ariko numva muri kujyanisha cyane sport na entertainment why na stage nabonye yubatsa aha kandi mukabijyanisha na entertainment na ibintu byinshi nge nabonye ni bya sport kwiki ibyo bintu bikomeza bigendana actually abandi babisobanuye kuva kera nko muri za America Burayi barabizi ko buri dashobora kugenda na entertainment utajyanye na sport n'ibintu bya kandi akora sport neza utajyanye na entertainment mu Rwanda tangiye kubyumva vuba wabonye yuko umukino cyose cya sport basigaye batumira wabonye muri bare bagatuma abahanzi n'iki so abanye kubu ngubu twagerageje abahanzi bazaba barakina sport so it's a blend of the two ni vision y'igihugu cyacu urabona yuko Visit Rwanda isponsoriza ibintu bya basket ari ugasanga bazanyemo n'abahanzi you know so it's a blend right now it's actually the number one growing business pretty much my almost last question ko twari turi kuvuga ku mpamvu bijyana sport na entertainment twari turi kuvuga ku mpamvu bijyana sinzi niba wagasubiramo ka emphasizing none narakoze ikibazo cyanyuma ya bijyana right now actually none naravuga yuko entertainment and sports nizo business niyo business irakura cyane abandi barayimenye kuva kera muri za America zahe ariko ubutangiye kuribona iyi narebye neza na vision y'igu cyacu urabona ko Visit Rwanda iri muri sport ariko iyo nubwo bagira bale usanga muri bale bahamagaye abanyamuziki so ni ibintu biba birajyana right now ku buryo mbona yuko ahubwo abantu bafite impano yaba ya sport cyangwa se yo kwitayininga kandi yo kwitayininga ugomba mvuze kubyina kuririmba DJ everything ubu nicyo gihe cyo gukanguka mugakonekitinga nicyo gihe ugiye kubona exposure irenze iya mbere ko uraza nk'umuhanzi ukaririmbira abantu batanareba n'umuziki ariko baje kwirebera basket cyaje kwirebera umupira this I'm saying so nukuvuga n'ibitaramo hano bizajya bihabera cyane dufite concept ya acoustic music dufite concept ya
dance competitions. Ibintu byose bijyanye na creative sports. Niyo mpamvu nakuretse twicaye basket hazajya hahinduka. N'agasale kari polyvalent. Okay. Very nice. Coach, naba ndi umuhere nazengurutse inyubako nkareba ibintu byose biri gukorerwa hano, nkareba vision, nkareba kiriya kiraro cyubatswe mu mujyi hagati kizajya kizamuka kiza kuri shika. Nk'umushoramari nkatana koje budget y'inzu. Budget yakomeza kuvuga inshuro nyinshi, ariko budget y'umuntu muri business nk'iyi cyane cyane y'ubwubatsi avuze budget sha ipfa nk'inshuro nk'eshanu. Kuri ako uhura n'amaimprivi menshi bigakomeza bihinduka. Niyo mpamvu nanze kwita ku kuba warayivuzeho kwa twarageze ku 1.5 ariko ubu kabisa turi zarengaho 1.5 million y'amadolari dollars. Ako right now it's only zagera nko muri 2 muri 2 2 something. Niyo mpamvu utani ingaruka nzakikoza kwa bonye ushobora guhinda wabonye nka bira byuma bira muri bya bira byuma bizajya muri ya gym nini bira byuma bazanga ngo amafaranga. Ukabona kweretse ake byo bintu nawe umbajije no ubaze treadmill nziza iri kuri standard amafaranga igura sibyo wibaze wabonye plan iri ya gym ukuntu nabonye ireshye. So urumva none biriya binduhiriza ubwonko ngo ndirinda gato ndirinda gato rero sasa hari igiciro ugura iriya mashini ukaba wakura imashini zizajyamo ariko nturamenya imisoro nturamenya shipping ko shipping na n'imisoro biterwa n'ukuntu ibintu bingana. Urumva harimo umbajije ngo nangahe sinakubwira ngo nahe ntabwo business you know wakwesti meeting ariko you don't know. Hacho ubwo reka dufatire ko bimaze kugera muri miliyoni ebyiri z'amadolari. Muracyaha abantu akazi kandi n'ubutwangaje nabonye abakozi ukuntu bacu nabonye abakozi bari muri Very Smart hari inshuti zangeze ndagakuza gusaba akazi ngiye kuzibwira zibyihore. It's easy. Hari ikizamini bagikora mbega ukuntu abantu bari smart hano. Kumva phase ya bowling n'izo ejo bundi kwa gatandatu zake n'abandi bakozi gym hari imbere so think yeah Peter kanje ndarimo abantu natereje kubera wowe ndawe isoreze akantu kamwe wabatse ikintu nk'iki mu gihugu bari ikintu gikomeye kandi ibintu byinshi kugira ngo bigende neza hazamo n'uruhare rwa policy makers nicyo wasaba leta y'u Rwanda nicyo nasaba leta y'u Rwanda vraiment maze kugikora ni ukomeza koroheza aba investors kuza bakora ibintu nk'ibi ngibi bakabyitabira. Hano maze guhura n'ama inspections menshi ya RDB, RCB bavuga bati turashaka tuzana ama international events hano reka tugufashe kuzamura standards akandi bagakora gutya bagakora gutya. So I think hano ikindi ni amahoro kandi turayafite. So ntacyo nsaba ahubwo ndashima. Coach nagushimiye cyane wakoze ku mwanya wawe nubwo babitoroshye Imana iguhe umugisha. Appreciate it. Reka nirukanke weba ugiye ngembe nzengurukamo gato ngere no mu gikoni ndebe uko bimeze nze kuza kubwira abantu ibyo ari byo. Nabonye hariya rwose abakinnyi barimo baritoza kuwa gatandatu bizaba ari ibicika mube muri tayari ibintu bimeze neza Kigali Universe ngira ngo nitugira amahirwe tuzaba duhari no kuwa gatandatu tubere kuko bizagenda no ku cyumweru kuri phase ya mbere ya launch. Umvise ko hari amakipe agera kuri ane randa byibuka neza y'abanyamakuru y'aba investors y'aba legends ndetse n'iy'aba stari. Ubwo ngubwo muzaze rero kuwa gatandatu nibwo hazaba match za mbere ku cyumweru niho hazaba gusoza ni iminsi ibiri launch Gary Universe ni impinduka. Nanabibutse yuko abantu bashaka kujya gukora muri leta z'umwe z'Abarabu aho mukunze kumva benshi bavuga Dubai hari company yaje ya Rama Travels yohereza abantu aho ngaho ibashakira akazi byoroshye ujya hariya ukagerayo direct uhita utangira akazi. Nababwira ngo mubashake kuri Instagram wandikire turaza kubashyiraho na nimero zabo ubundi Rama Travels bafashe track photo nziza video nziza private ama events memories zose muzishakire muri Didi Studio yitwa Phil Peter. Mukomeze mukore subscribe kuri The Choice Live kabiri ubundi mudushyikiye murabizi ibibazo twagize ibiganiro nk'ibi ngibi n'ubundi nakagaruka. Ciao ciao.